ubundi rero imibonano mpuzabitsina ni kwa kundi kwiyumvanamo. Kwiyumvanamo ni ukuvuga ko bavuze ngo imibonano mpuzabitsina ni kwa kundi wabanje kuganiriza uriya mugore, ni kwa kundi wabanje kuganiriza uriya mugabo, wabanje kumwitaho, wabanje kumuhereza care zitandukanye, hanyuma noneho nyuma yaho ngaho mugashobora kuba mwagira gute mwakora imibonano mpuzabitsina iryoshye. Kubera ko iyo mwaganiriye imibonano mpuzabitsina yanyu iraryoha, muzabigerageze murebe. Mu gitondo nubyuka ukabwira neza umugore wawe, ukabwira neza umugabo wawe, ndagira nkubwire ngo umunsi uzagenda. N'abantu batatu babajije ibibazo bitandukanye, nibyo bintu ngiye kunyuramo, ndajya nsoma ikibazo hanyuma ngisubiza. Ikibazo cya mbere kiravuga ngo ese ni igiki gishobora gutuma umugore adashyukwa cyangwa umugabo? Ni igiki gishobora gutuma umugore adashyukwa? Nibyo bya binini nandi kubabwira. So ni ikihe kintu gishobora kuba cyatuma umugore adashyukwa cyangwa umugabo adashyukwa? Nibyo ngibyo guhoraho. Ikindi cya kabiri kiravuga ngo ese ntacyo bitwaye gukora imibonano mpuzabitsina mu gihe uri mu mihango? Icyo kibazo nkunda kukibazwa n'abantu benshi batandukanye, ariko noneho ngiye kuza kukivuga hano kuri televiziyo, kubera ko maze kubona ari byinshi ababimbaza, rero bibaye ngombwa yuko ngomba kuza kubivuga hano. Mwihangane abo bigiye kubabaza mu matwi, ariko ni ngombwa yuko ngomba kubivuga. So hanyuma noneho ikindi cya gatatu kiravuga ngo ese niba umugore abyaye ugomba gutegereza igihe kingana gute kugira ngo mwongere gukora imibonano mpuzabitsina? Niba umugore yaba yabyaye cesarien cyangwa yabyaye neza, ugomba gutegereza. Murakaza neza, murakaza neza muryango muhire, murakaza neza. Chantal Akiza TV, murakaza neza muri Isanga. Hello, amakuru yanyu, muraho, murakomeye. Nizere ko meze neza n'imiryango yanyu. Nanjye meze neza, ndashima Imana. Nk'uko bisanzwe ndi Chantal Hakiza, mama w'abana batatu. Ndubatse, ntuye muri Amerika, niho Imana iturindiye njye n'umuryango wanjye. Abantu bakunda kumbaza muyihe eta, ntuye muri eta ya Georgia, Atlanta. Ubwo niba uri hafi aho ngaho, karibu uzaze tuganire. Ya ntacyo bitwaye kuko njya booking appointments online cyangwa amaso ku maso, biterwa n'icyo wowe wifuza kugira ngo nshobore kuba nagufasha. Hanyuma rero mbere yuko ntangira, niba utarakora subscribe, kora subscribe. Niba utarakora ni kora like iyi video, kora commentary, noneho usangize n'abandi nabo kugira ngo bashobore kuba bakubakika mu ngo zabo. Murabizi yuko nigisha ibintu byo kubaka, ntago njya nigisha ibintu byo kutubaka, nigisha ibintu byo kubaka ingo zacu. So rero mushyigikire, kunshyigikira ni ugukora subscribe, ugakora like, commentary, uraba ushyigikiye. Hanyuma rero ku bantu bamaze iminsi abanyandikira bambwira ngo barashaka kubooking appointments yo kubonana nanjye, kugira ngo mbabere abacoach, kugira ngo mbacoachinge ku rugo rwabo, kugira ngo mbafashe kugira ngo bave mu bibazo kanaka barimo mu rugo rwabo. Nagira ngo mbibutse yuko mujya mubibona muri commentary, ngira fees naka, ngira amafaranga naka, kubera ko impamvu naka amafaranga ni ukubera ko ibikoresho nkoresha ndabyishyura, aho nkorera ndahishyura. So niba ari internet mba ngomba kuyishyura, nkoresha telefone ndayishyura buri kwezi. So urumva ko ni ibintu byinshi cyane nkoresha kandi nishyura. Rero murumva yuko ntabibonamo amafaranga nakwishyura iki se? Ntabwo bishoboka. So niyo mpamvu rero ngomba kugira, niba ushaka yuko ngukocinga, niba ushaka yuko ngufasha kugira ngo uve mu bibazo urimo byo mu rugo, ushobora kuba ufite ibibazo by'imibonano mpuzabitsina, iyo tuganira njya ndi deep cyane nkagufasha,
bitewe n'ibyo umbwiye. Se rero kugira ngo ubonane, wenda tuvuge niba ufite ibibazo bya communication, nkubwira uburyo ugomba gukomunika, nkubwira uburyo ushobora kuba wahindura ibintu kanaka, ibyo byose ndabikubwira. Hanyuma tukagira ibihe byo guhura, dushobora guhura rimwe mu kwezi cyangwa rimwe mu byumweru bibiri, biterwa n'uko umeze ku mufuka, kubera ko guhura nabwo ni ukwishyura. Ya turashobora kuvugana kuri video call, kuri WhatsApp, kuri Facebook, aho ushaka, kugira ngo tuba twakorera, kugira ngo byorohe hose ndahari, kandi no kubonana amaso ku maso ndahari. Abantu batuye aho ntuye turapanga tugahurira muri coffee shop, cyangwa tugahurira ahandi hantu. Hariho ahandi hantu njya nkodesha rimwe na rimwe iyo mbonye abakiriya benshi. So rero ubwo ngubwo kugira ngo uhure nanjye bwa mbere, kugira ngo mbanze kumenya ibibazo ufite mu rugo, tuganire, numve ibibazo ufite mu rugo, hanyuma noneho nshobore kuba nagufasha. N'abari mu rukundo nabo ndabafasha, bari mu rukundo, abashaka kujya mu rukundo, kugira ngo bajye mu rukundo ruhamye, nabyo ndabafasha, kubera ko ibyo ngibyo byose nagiriwe ubuntu bwo kubimenya byose, Imana ishimwe cyane. Ariko noneho nabo nuko nguko, nabo ndabishyuza. So no kuvuga rero, kugira ngo ubonane nanjye, menye ikibazo ufite bwa mbere, niko ugomba gutanga amadolari 50. Ugomba gutanga amadolari 50 iyo igihe kigeze, kandi amafaranga uyatanga mbere y'uko nguhereza serivisi. Ntabwo ushobora kuguhereza serivisi utaratanga amafaranga. Murabizi namwe, iyo mugiye kwa muganga nabwo niko bigenda. Mbere y'uko winjira kwa muganga, bakwaka insurance, bagashyira muri sisiteme, niba ari copay ugomba kwishyura ukayishyura, noneho bagashobora kuba baguhereza serivisi. So nanjye rero niko bimeze. Icyo ukora ni ukunyandikira. Bwa mbere nari ngiye kubabwira, bwa mbere duhura, guhura kugira ngo umenye ikibazo ufite mu rugo rwawe, ubanza gutanga amadolari 50 kugira ngo umenye ikibazo. Turaganira n'isaha ku isaha n'amadolari 50. Ya so go tukaganira, nkamenya ikibazo ufite, noneho nkashobora kuba nagira gute, nashobora kuba nagufasha. Hanyuma rero ubwo ngubwo ikindi gihe gikurikira, turashobora gupanga kongera guhura nyuma y'ibyumweru bibiri cyangwa nyuma y'icyumweru, nyuma biterwa n'igihe, biterwa n'uko wowe wumva umeze ku mufuka. So niba ku mufuka umeze neza, ntacyo bitwaye, no muri cyumweru rimwe twahura, cyangwa nyuma y'ibyumweru bibiri, nyuma y'ukwezi twahura. Noneho nkaguhereza ibyo ugomba gukora, nkakubwira ibyo ugomba gukora tap by tap, noneho tukazongera guhura tukareba niba bya bintu koko byarakoretse cyangwa bitarakoretse, cyangwa niba tugomba guhindura kugira ngo dushobore kuba twagira gute twasova urwo rugo ruri risk. So ubwo rero ndizera yuko mbasobanuriye. Ubwo rero icyo gihe na bwa kabiri duhura, ubwo ngubwo aba yamaze kwiyongera amafaranga, aba ari amadolari 100. Ubwo rero n'iyindi minsi n'ikindi gihe icyo ari cyo cyose twahura, kubera ko uba wamaze kuba umukiriya wanjye, n'ubwo ngubwo ni 100 buri saha. So ubwo rero niba duhuye amasaha abiri, ugomba kwishyura 200 muri icyo gihe kindi. Ariko bwa mbere iyo bibaye byinshi cyane, kugira ngo numve ikibazo ufite mu rugo iwawe, iyo bibaye byinshi cyane, ubwo utanga 100 kugira ngo dushobore kuba twavugana amasaha abiri. So ubwo rero turabyumvikanaho, kugira ngo making appointments ni ukunyoherereza email. Aho ngaho muri komanteri harimo email yanjye, uranyohereza email ukambwira aho utuye, noneho tukumvikana amasaha dushobora kuba twahuraho. So rero babandi bari bafite urujijo, dore ngayo nguko, nuko nguko bigenda. So ubwo rero Imana ikomeze kubampera umugisha. Ndabakunda cyane, mba numva nafashe ingo zanyu. Abantu bakunda kumbwira, none se kubera ko utadufasha ku buntu, impamvu ntabafasha ku buntu, ntashobora kuba najya ku telefone nawe ku buntu, ntashobora kuba nahura nawe ku buntu, ni kubera ko ibintu nanjye nkoresha byose ndabyishyura. Iyaba mfite umuntu winyishyurira, yaba mfite nk'umusponsor, munsengere mbona umusponsor, nimbona umusponsor zajye serivisi nyibahereza ku buntu. Ariko mu gihe ntarabona umusponsor ashobora kunsponsorizinga, so ubwo nyine mugomba kugira gute, ni mwebwe mugomba kunyishyura kugira ngo baheze serivisi. Ariko ibiganiro biri hano kuri YouTube, kuri Facebook n'izindi platform zanjye zose ni ubuntu rwose. Ngwino urebe, nurangiza ushyire muri komanteri, ubaze ikibazo, video ukurikiraho nzabivugaho, sibyo? Rwose ndemeye kugira ngo nshobore kuba nabafasha. Noneho nkaba mfite na noneho na WhatsApp group. Iyo WhatsApp group ni ubuntu,
kuyinjiraho muri groupe ni ubuntu, mwandike muri commentaire niba mushaka kujya muri WhatsApp groupe turabashyiramo, kandi muri WhatsApp groupe inyigisho mbahereza nazo ni ubuntu. Ya kandi iyo unyuze inbox ukanyandikira ku giti cyawe niho cyagiye rero hatangira kuzamo noneho kunegosia yuko ugomba kugira gute ugomba kwishyura. Ariko ibindi byose inyigisho ntanga muri groupe ni ubuntu, izo ntanga hano kuri social media ni ubuntu, uraza rwose ukiseriva ntacyo bitwaye, mujye mubaza ibibazo, nubaza ikibazo nzabisubizaho kuko n'uyu munsi nibyo bintu ndibuze kugira kwibandaho cyane. Ariko topic tugiye kuganiraho ni topic tuganira buri weekend, ubu ngubu twari extendinze, ubundi ari topic yo kwa gatandatu, ariko abakunzi banjye bo muri groupe basabye yuko tugomba kugira gute tugomba kongera igihe kubera ko bakeneye kuganira ku bintu byerekeye imibonano mpuzabitsina. So ubwo rero noneho ni kwa gatandatu no ku cyumweru tuganira ku mibonano mpuzabitsina, nubwo ku cyumweru haba hari topic y'isuku, ariko ubwo ngubwo tugerageza tukabivanga. So ubwo rero noneho uyu munsi wa none, weekend nziza kuri mwese, hanyuma kandi n'ukwezi kwiza kwa gatandatu, Imana izabahereze byinshi mwifuza, Imana izabubakira ingo zanyu, Imana izakemura ibibazo biri mu ngo zanyu, nibyo mbifuriza. Hanyuma rero noneho reka dukomeze tuganire kuri topic y'uyu munsi narenje kugira ngo tuganireho. Tugiye kuganira ku mibonano mpuzabitsina, tugiye kuganira ku mibonano mpuzabitsina nk'uko bisanzwe muri weekend, niyo topic tuganiraho. So rero imibonano mpuzabitsina ni ikintu abantu benshi bibwira ngo bazi gukora kandi batazi kugikora, ari nayo mpamvu cyabaye inyigisho kubera ko nasanze cya gihe bavuga ngo bazi kubikora, ahubwo hariho ababizambya cyane kurushaho, abenshi bakajya hanze kugira ngo bize kuza kuryoha, bakibwira ko ibyo hanze ari byo biryoha, kandi ari kubera ko mu mutwe byose biba byamaze guturuka mu mutwe. So mu mutwe bamaze kwishyiramo yuko abagore bo hanze aribo baryoshye, abagabo bo hanze aribo baryoshye, of course ni kuzahora ubyumva kubera ko mu mutwe wawe wamaze kubyishyiramo. So rero imibonano mpuzabitsina first of all iva mu mutwe, sibyo? Iva mu mutwe, uraza kumbwira ati gute se biva mu mutwe? So kubera ko noneho iva mu mutwe akandi noneho ikava no mu biganiro. Iyo communication itagenda neza mu rugo, n'ibindi ntago bishobora kugenda neza, sibyo? Kugira ngo ize kuza kuryoha ituruka mu biganiro, mu biganiro bikagenda mu mutwe, hagati aho ngaho mugashobora kuba mwashobora gukora imibonano mpuzabitsina iryoshye. Kubera ko iyo muganiriye mushobora kuba mwaganira ku bitagenda neza, uburyo muri gukora imibonano mpuzabitsina yanyu mukabona ntago biri kugenda neza, noneho mukagira gute mukabiganiraho, kuko iyo mubiganiriyeho mushobora kuba mwakemura kiriya kibazo. So rero impamvu babwira ngo bituruka mu biganiro, iyo muganiriye biragenda bigakorana n'ubwonko, noneho ugatangira kugira gute kwiyumvamo mugenzi wawe, ugatangira kwiyumvamo umugore wawe, ugatangira kwiyumvamo umugabo wawe. Ariko byose bihereye kuki? Bihereye ku biganiro, bikazamuka bikagenda mu mutwe, hanyuma noneho bigakonekta na hari hasi, noneho ugatangira kwiyumvamo mugenzi wawe. Ariko ntabwo uzambwira yuko utajya uganiriza neza umugore wawe, utajya witaho umugore wawe, utajya ugira gute ngo hanyuma wumve yuko imibonano mpuzabitsina izagenda neza. Of course bya bindi nyine bavuga, hariho ijambo bakoresha mwihangane ngiye kurikoresha, ariyo mpamvu nkunda kubabwira yuko video zanjye mugiye muri kuzireba z'imibonano mpuzabitsina mutagomba kwegereza abana ngo baze kumva kubera ko ntago biba bibareba. Ya hanyuma rero ikintu nakubwira ko burya iyo ugiye gukora imibonano mpuzabitsina n'umugore utateguye n'umugabo utateguye, burya ntago aba ari imibonano mpuzabitsina, aba ni ukurongora nyine, kuri aba bivuga iwacu ni ukuvuga ko kurongora ni ukwinjiza igitsina cyawe mu ndi muntu, ubundi ugakorana n'umuntu umeze nk'igiti utamuvinga utagize gute, icyo ngicyo ni ukurongora, ntago ari gukora imibonano mpuzabitsina. So mugomba kumva yuko hariho ibintu bibiri, kandi abenshi nicyo kintu bakora, abenshi bararongora ntago bakora imibonano mpuzabitsina. Kuko imibonano mpuzabitsina ni kwa kundi mu cyongereza bavuga gukora urukundo, ubundi babyita
urukundo bakwita ko ari urukundo bari gukora ubundi rero imibonano mpuzabitsina ni kwa kundi kwiyumvanamo kwiyumvanamo ni ukuvuga ko bavuze ngo imibonano mpuzabitsina ni kwa kundi wabanje kuganiriza uriya mugore ni kwa kundi wabanje kuganiriza uriya mugabo wabanje kumwitaho wabanje kumuhereza keya zitandukanye hanyuma noneho nyuma yaho ngaho mugashobora kuba mwagira gute mwakora imibonano mpuzabitsina iryoshye kubera ko iyo mwaganiriye imibonano mpuzabitsina yanyu iraryoha muzabigerageze murebe mu gitondo nubyuka ukabwira neza umugore wawe ukabwira neza umugabo wawe ndagira nkubwire ngo umunsi uzagenda neza uriya mugabo azaba ku kazi ari kugutekereza uriya mugore azaba ari ku kazi ari kugutekereza ku buryo no muri cya gihe muri primpose guhamagarana burya nabyo bituma mwese mwiyumvanamo hamagara umugore wawe hamagara umugabo wawe umuganirize kugira ngo mushobore kuba mwagira gute mwatangira nanone kuguma gute muguma mutegurana kuko umunsi wose mugomba kuguma mutegurana kugira ngo muze kuza kugira imibonano mpuzabitsina yanyu ize kuza kuryoha rwa rukundo rwanyu muri buze kuza gukora ririya joro biri buze kuza kuryoha atari ukuvuga ngo umwe niwe ari kuryoherwa undi nawe ntago ari kuryoherwa kubera ko niwe wabwiye neza umugabo wawe niwe wabwiye neza umugore wawe hagati mu munsi byose bizagenda neza kubera ko uzaba uri gutegura mind ye uzaba uri kuvuga ubwonko bwe uzaba uri kubuhindura rukundo agatangira kuguma agutekereza akwiyumvamo yumva ariko nimuke tujya gukora imibonano mpuzabitsina umugore n'umugabo wundi iyo byatangiye gutyo iyo hatangiye hari ibiganiro byamaze kwinjira mu mutwe mujya gukora imibonano mpuzabitsina deja mwese mwamaze kubyinjiramo deja mwamaze kumva muri cya gihe imibonano mpuzabitsina iri gukogwa so rero kugira ngo bize kuza kugenda neza gutyo ni kubera ko mugomba kuba mwaganiriye kandi magambo yanyu mukirinda kuvuga nabi kubera ko nimuvuga nabi bireta bishatinga down ya so nimuvuga nabi birahita noneho bishatinga down so ni byiza rero yuko mugomba kugira gute muri ya magambo muganira muri ya magambo ndi kukubwira muganira mugomba kuganira amagambo meza kubwira uri umugabo mwiza urashoboye uri umugore mwiza urashoboye ndagukunda urasa neza singendi burote duhuye utuntu nk'utwo ngutwo twose bituma umugore akwiyumvamo bituma umugabo akwiyumvamo bose kuri kote zombi bose barabikeneye so nubwo bikunda kwibanda ku bagore cyane ngo nibo bakeneye amagambo meza ariko burya n'abagabo nabo bakeneye amagambo meza n'abagabo nabo bakeneye amagambo meza keneye yuko ugomba kumuganiriza neza kumwakira neza mu rugo umugore kumufasha uturimo two mu rugo hagati aho ngaho muba muri gutegurana hagati aho ngaho iyo muri guteka iyo mumaze kugira guteka mukicara kuri table mugasangira mugatamikana mugira gute muri gutegura ubwonko bwanyu so muri gutegura ubwonko bwanyu bwamaze kubyakira buzi ko umugore n'umugabo bagiye kuza guhura muri cya gitanda mwatangiye kugitegura so ku buryo biraza kugira gute biraza kuza kugenda neza mu gitanda cyanyu kubera ko mwatangiye gutegurana sibyo ntimuzajye mukora kiriya kintu cyo kurongorana ahubwo muzajye mukora imibonano mpuzabitsina so imibonano mpuzabitsina rero ni ibitsina byombi bigomba guhura bikaganira bikaganira nyine bikaryoherwa apana kumva yuko hari undi ari muri jugujugu n'undi ari muri jugujugu oya ahubwo ni ibitsina bigomba guhura bikaganira niyo mibonano mpuzabitsina babyumva neza so nizere rero yuko aka kantu mugafashe mwese mwumve yuko imibonano mpuzabitsina iryoshye yose ni kigomba kuba yaturutse mu biganiro ibiganiro noneho ibiganiro bigategura ubwonko bw'uko bagomba kuza kugira gute bagomba kuza gukora imibonano mpuzabitsina kuganira neza bituma imibonano mpuzabitsina igenda neza wa mugabo ubyumve wa mugore ubyumve mwese murabikeneye kugira ngo imibonano mpuzabitsina yanyu ize kuza kugenda neza kubera ko nuba utonganya mugenzi wawe n'unkoro kumubwira nabi ugahora ubwira umugabo ngo ni imbwa ngo ntagashoboye ntagagize gute uzi ko hariho abagabo babi biremba kubera abagore babo kubera abagore babo bahora bababwira yuko badashoboye batari abagabo ni imbwa n'ibiki byose hagati aho ngaho ugasanga umugabo wawe gahunda ze zirashatinze down kandi ari wowe ubigizemo uruhare rero niyo mpamvu ugomba kubwira ko umugabo wawe umugabo arashoboye ukajya umuhereza imbaraga aho ubona adashoboye ukubwira ati bigomba kugenda gutya reka ngufashe bigende gutya umugore wawe guhora umubwira amagambo meza kubera ko hariho abagore bageraho bakazinukwa imibonano mpuzabitsina yabona n'umugabo akumva afite ubwoba akumva ari gutengurwa hari umugore yambwiye ati tugera igihe cyo kujya kuryama twagira igihe cyo kuryama
nkumva ubwoba buranyishe kubera ko tugiye gukora imibonano mpuzabitsina. Urabyumva neza? So urumva yuko ni muri cya gihe kwa kundi utamuteguraga, kwa kundi utamuherezaga amagambo meza, kwa kundi utamufashaga, buri gihe uhora umukankamira, winjira mu nzu ukinjira umeze nk'igisimba. Hagati aho ngaho ntago agiye gukora imibonano mpuzabitsina nawe, ahubwo ugiye kumurongora. Ntabwo ugiye gukora imibonano mpuzabitsina nawe, kubera ko imibonano mpuzabitsina nk'uko nabibabwiye ni ibitsina bigomba guhura byombi bikaganira kandi biganira neza. So rero nizere yuko icyo kintu cyumvishe. Kubwira neza amagambo umugore wawe, kubwira umugore wawe amagambo meza bituma ahora ashaka imibonano mpuzabitsina. Kubwira neza umugabo wawe amagambo meza bihora ashaka imibonano mpuzabitsina. So rero mugerageze kugira ngo mumenye exactly ese imibonano mpuzabitsina yanyu iri gupfira hehe, mbere yuko mugenda kwirukagira kujya hanze, kubera ko ibiganiro bari byamaze gupfa, kuko ibiganiro byamaze gupfa mu rugo n'ibindi byose bishobora gupfa. Hanyuma rero hariho abantu babajije ibibazo, ngiye kubinyuramo nabyo mbibaganirizeho. Hari abantu babajije ibibazo, hanyuma ngiye kugerageza kugira ngo mbisubize nabyo bijyanye n'imibonano mpuzabitsina, kugira ngo dushobore kuba twakungurana ibitekerezo. Narababwiye ngo niwumva ufite isoni zo gushyira muri komanteri, jya ugira nta kibazo. Nujya wumva ufite isoni zo gushyira muri komanteri, jya unyandikira inbox kuri social media zanjye cyangwa kuri email yanjye, nzajya ngusubiza uko nshobojwe. Cyangwa inzahangaha kuri televiziyo ngire uko ngomba kubisubizaho. So rero hariho ibibazo abantu babajije, ni abantu batatu babajije ibibazo bitandukanye. Nibyo bintu ngiye kunyuramo, ndajya nsoma ikibazo hanyuma ngisubiza. Ikibazo cya mbere kiravuga ngo ese ni igiki gishobora gutuma umugore adashyukwa cyangwa umugabo? Ni igiki gishobora gutuma umugore adashyukwa? Nibyo bya binini ndi kubabwira. So ni ikihe kintu gishobora kuba cyatuma umugore adashyukwa cyangwa umugabo adashyukwa? Ni ibyo ngibyo: guhora kumuhoza ku nkeke, guhora umubwira amagambo mabi, guhora umupfobya, umubwira ko adashoboye, umubwira ko nta mugabo arimo, umubwira ko nta mugore arimo, abagore ari abandi bari abo hanze, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ibyo nabyo bishobora gutuma umugore wawe adashobora kongera gushyukwa, umugabo wawe atongera gushyukwa, kubera ko guhora umubwira amagambo mabi. Nibyo bya bindi nari ndi kuvuga mu kanya. Hanyuma noneho ikindi cya kabiri kiravuga ngo ese ntacyo bitwaye gukora imibonano mpuzabitsina mu gihe uri mu mihango? Icyo kibazo nkunda kukibazwa n'abantu benshi batandukanye, ariko noneho ngiye kuza kukivuga hano kuri televiziyo, kubera ko maze kubona ari benshi babimbaza. Rero bibaye ngombwa yuko ngomba kuza kubivuga hano. Mwihangane abo bigiye kubabaza mu matwi, ariko ni ngombwa yuko ngomba kubivugaho, kubera ko niba abantu babibaza ni ukubera ko barabikeneye, bakeneye kumenya iki byose. So rero nagira ngo mbabwire yuko byabaye ngombwa yuko mbikorera ubushakashatsi, kugira ngo ntaza kubahereza ibintu bishobora kuba byabaroga. Narebye ku ma website menshi cyane y'abadokteri bakomeye ku isi icyo babivugaho. Gukora imibonano mpuzabitsina uri mu mihango, uwo muntu warambajije yambajije ikibazo, ese gukora imibonano mpuzabitsina uri mu mihango ni bibi? Gukora imibonano mpuzabitsina uri mu mihango ntacyo bitwaye. Ndizera ko mwese mwamutegereje mwavuga ngo ese bimeze gute, nibyo cyangwa ntabwo ari byiza cyangwa niki byose? Ntacyo bitwaye, ariko atari ibintu byo kugira gute, gugumiza umenyera, kubera ko ushobora kurwara ama infection atandukanye, ama infection yo mu gitsina, kandi no ku mugabo nawe bishobora kugira gute. Ariyo mpamvu gukora imibonano mpuzabitsina uri mu mihango ni ikintu cyo kubanza gukorera isuku idasanzwe, kubera ko ushobora gushiduka warwaye. Ariyo mpamvu ngiye kubisobanuraho cyane. Nudesida kuzajya kuyikora imibonano mpuzabitsina, uzaba wamaze kumva iyi video icyo nabivuzeho, kugira ngo ushobore kugira gute wirinde udashobora kuzarwara indwara. Kandi ntabwo ari ibintu ushobora kuba wakora buri munsi, kubera ko ushobora kumenyera kubikora buri munsi ugasanga habaye ikibazo, umugore wawe ama infection umereye nabi, nawe rega nawe utisize wa mugabo we, nawe ugashobora kuba wagira ama infection. Bavuga yuko nta kibazo, nta kibitwaye,
ariko kuba wikoreye isuku ni ukuvuga ko ugomba koga wowe wa mugore we, ukaba wamaze koga neza ku buryo ujya muri dushe koga neza, wamara koga mu gihe mushobora kuba mugiye kujya ku gitanda mugiye gukoreramo iriya mibonano mpuzabitsina. Akenshi abakunda kubimbaza ngo naba bacuaverinze ugasanga yari ari mu kazi, hanyuma cyagiye agiye kugaruka mu rugo agasanga umugore yamaze kwinjira mu ntuze, pardon, yamaze kwinjira mu ntuze mu mihango ayiriwe marega. So yambaye yamaze kwinjira mu mihango bikamugora cyane, akibaza uko ari buze kubigenza bikamubabaza cyane. Ugasanga bamwe na bamwe bashobora kuba bagenda hanze kubera ko abagore babo bari mu mihango badashobora kuba bagira icyo bagomba kubakorera. Rero bagore mwe, nagira ngo mbabwire ko ntacyo bitwaye, ahubwo ni kugomba kuba wagira gute wabikorera isuku kugira umugabo wawe ajye kuguca inyuma ajye kujya hanze kubera ko avuye hanze agukumbuye cyane, harashize igihe mutabonana, arashaka kugira gute ko mukora imibonano mpuzabitsina asanze uri mu mihango, ese kubera iko ushobora kuba wamwima? Rero reka nkubwire ikintu, aho kumwima ahubwo niko wagomba gukora bino bintu ngiye kukubwira. Ya gukora isuku, kujya mu mazi mukoga we n'umugabo wawe, mwamara koga mwarangiza ukagira mukajya muri icyo gitanda cyanyu mukore imibonano mpuzabitsina, hanyuma noneho mugashaka esuime ebyiri cyangwa eshatu, kuko bigomba kuba ari double kugira ngo mutaza kugira gute kwanduza amashuka y'igitanda cyanyu, cyangwa niba mufite ishuka iritik ishuka imeze nk'ikiringiti ukuntu nabyo ntacyo bitwaye kubera ko bisaba yuko ugomba kuryama ku kantu koroshye. Hanyuma noneho mwarangiza muri cyage mugiye gukora imibonano mpuzabitsina kubera ko umugabo niwe ubishaka cyane, umugore burya ntabwo babishaka cyane kubera ko bari mu maregre, kandi burya hari abantu benshi bakunda kuvuga ngo bigabanya ububabare, niba waribwaga mu nda kuri ba badamu baribwa cyane mu nda, impamvu bavuga ko bigabanya ububabare muri cya gihe uri wa mudamu uribwa cyane ni kubera ko iyo umugabo amaze kwinjira mu gitsina cyawe, wa mwenge uturukamo regle, wa mwenge uturukamo imihango yawe uraziba, ntagongera gukora muri uwo mwanya, ntagongera gukora muri uwo mwanya kugeza igitsina cy'umugabo kikuvuyemo. So rero iyo mpamvu nyine bita bigabanya bwa ububabare kubera ko burya umugore wabo ari mu mihango muri cya gihe amaraso ari gusohoka. So rero muri icyo gihe murayikora imibonano mpuzabitsina, mwamara kuyikora nanone hahandi mwayikoreye kubera ko haba impamvu bavuga yuko bigabanya ububabare ni kubera ko nyine nibyo ndi kubabwira, uriya mwenge uvamo imihango uba wamaze kugira gute gufunga, ariyo mpamvu utaba uri kubabara. Kandi muri cya gihe umugabo yinjiye mu gitsina cyawe bavuga yuko uraryoherwa, uraryoherwa nk'umugore wumva ko nyine igitsina cy'umugabo kirinjiye kubera ko bikonekta hahandi bituma umugore aryoherwa. So urumva yuko imihango ugira gukora imibonano mpuzabitsina uri mu mihango bishoboka, kandi ariko ari byo byiza kubanza kumutegura wa mugore ushaka gukora nawe imibonano mpuzabitsina mujya mu mihango, kubera ko nawe agomba kuba yamaze kukwiyumvamo kugira ngo imibonano mpuzabitsina yanyu ize kuza kuryoha. So hanyuma noneho urumva yuko iyo umaze gukora imibonano mpuzabitsina mwamwanduye kuko birakwanduza. Ku bagabo babandi bagira iseseme ntabwo bashobora kuba babikora, kandi nibwira ko bo badashobora no kuba babyifuza kubikora kubera ko baba bafite iseseme nyinshi cyane, ntabwo bashobora kubikora. Burya abagabo babyifuza ni babandi badakunda kugira iseseme, kandi ndibaza ku mugore we ntacyo biba bitwaye, deje umugore n'uwundi aba yabimenyereye, ariko umugabo hariho n'abagabo bashobora kuba bareba amaraso bagashobora kuba bafentinga. Murabizi yuko hari abagabo bagwa hasi muri cya gihe bari kugira gute, hari abagabo bagwa hasi muri cya gihe abagore babo bari kubyara, deja byo byonyine babonye amaraso bagashobora kuba bakwikubita hasi. Rero nk'aba bagabo ntabwo bashobora gukora imibonano mpuzabitsina mu gihe umugore we ari mu maregre. So urumva yuko bisaba processes ndende cyane, ariyo mpamvu wagombye gutegereza niko wakagombye gutegereza ukabikora nk'umuntu mubana mu nzu, umugore n'umugabo mubana mutaba ahantu kure na kure, utaje ubishaka cyane wategereza, ariko nk'umuntu nyine wa mungane ya traverinze akaba amaze igihe kanaka mutabonana, kuza agasanga nani degrezi kubisa aho ngaho ntashobora kuba yagira n'iki byose. So ubwo rero urumva yuko iyo mumaze kubikora, iyo mumaze gukora imibonano mpuzabitsina, ni ukugenda ugashaka ukajya mugasubira muri dushe. Mugomba gusubira muri dushe kugira ngo
muze kuza kuba mwera neza neza, bya bindi byose byarangiye. Umugore akoga neza, akongera agasubizamo koteksi ye n'ikariso, akajya mu gitanda umugabo, noneho agasigaho ka vaseline, kwisigaho vaseline hejuru y'igitsina ya kugira ngo igitsina cye kigume cyoroshye aho ngaho. Hanyuma rero n'umugabo nawe iyo amaze kurangiza koga, amaze kwihanagura, gusiga vaseline ku gitsina cye kugira ngo bya bindi yavuye mu maraso, agize gute, so n'ibiki byose bidashobora kuba byagira byasa naho byatwika igitsina cye. So hanyuma rero ndumva ari uko nguko nabibabwira abantu mwabyifuzaga. Ndizera hari nshoboye kuba mbaye very clear, ndizera ko nta muntu umwe azongera kubimbaza kubera ko abantu benshi barabimbaza cyane. Hagati aho ngaho bizabafasha, niba mushaka kubikora bitari ngombwa ariko kugomba kubikora buri munsi rimwe na rimwe nta kibazo, ariko kubikora buri munsi nibwira ko atari byiza. N'uwo mwanda nawo ntabwo ubukeneye yuko ugomba kukujyaho igihe icyo ari cyo cyose, ni byiza yuko mugomba kugira kwihangana. Hanyuma rero aba hariho ababajije tese noneho muri icyo gihe muri gukora imibonano mpuzabitsina muri mu mihango, ari mu mihango umugore wawe, ese ushobora gutwara inda? Igisubizo yego, ushobora gutwara inda cyangwa ntuyitware, ariko ntuze umubare munini wayitwara, kubera ko murabizi yuko iyo umugabo asohoye sperme ziwe ziguma mu mugore iminsi itandatu ziri gushakisha uburyo zigomba guhura n'intanga z'umugore kugira ngo zishobora kuba zakora umwana. So rero urumva yuko nyuma y'iyo mihango ushobora kuva muri iyo mihango boom bigahita bihura, kubera ko murabizi yuko akenshi umugore atwara inda iyo avuye mu mihango, niho aba arigize gutari muri ovulation. So ubwo rero urumva yuko birashoboka. So rero ushobora gutwara inda niba ukoze, niba utari umuntu wa wundi ufata birth control, udafata onapo, niba utari muri onapo, ni byiza yuko ugomba gukoresha prudence kugira ngo utaza gutera inda umugore wawe, kuko birashoboka yuko ushobora kuba wamutera inda. So hanyuma noneho ikindi cya gatatu kiravuga ngo ese niba umugore abyaye ugomba gutegereza igihe kingana gute kugira ngo mwongere gukora imibonano mpuzabitsina? Niba umugore yaba yabyaye cesarien cyangwa yabyaye neza, ugomba gutegereza ibyumweru bitandatu, nibyo muganga atanga ibyumweru bitandatu kugira ngo umugore abanze asubirane iriya eterisi yibanze subirane, atangire kumera neza, noneho umugabo ashobore kuba yakwinjiramo, kubera ko winjiyemo mbere yaho ngaho ushobora kumushwanyuza, ushobora gukora ibintu bitari ngombwa mw'imbere hariya, kubera ko iyo ukora imibonano mpuzabitsina ntabwo uba wikontrola, winjiramo uko wishakiye. Ariyo mpamvu rero bavuga ngo ibyumweru bitandatu, kandi nyuma y'ibyo byumweru bitandatu ntabwo ugomba kuyikora gutyo gusa, ugomba kujya kwa muganga agakonfirima ko umugore ameze neza, mushobora kuba mwatangira kongera gukora imibonano mpuzabitsina. Babandi babeshya ngo komora ngo kugira gute, ibintu nk'ibyo ngibyo byose bajye babeshya, no barabeshya. Ntuzakora iryo kosa, ugomba gutegereza ukabanza ukamera neza. Bya bindi kuvuga ngo babandi se ngo wa wundi ngadashobora kwihangana, niki byose ubwo se urashobora kureka kwihangana ibyo byumweru bitandatu ahubwo ukazihangana imyaka ingahe? Kubera ko iyo uwo mwangije bisaba yuko bagomba kumwitaho kugira ngo bamuvure, so ugasanga utegereje noneho igihe kinini cyane kurusha uko wari gutegereza icyo gihe gitoya kugira ngo umugore wawe yongere asubirane, ushobore kuba mwakora imibonano mpuzabitsina. So rero niba umugore wawe yabyaye, tegereza ibyo byumweru bitandatu, ni ukuvuga ko ni ukwezi n'igice, mugomba kujya kwa muganga agakonfirima yuko umugore ameze neza nta kibazo. Hanyuma ikindi kibazo te nyuma y'icyo ngicyo ti ese umugore ukigira muri icyo gihe mugiye gukora imibonano mpuzabitsina nyuma y'ibyumweru bitandatu, umugore ashobora gutwara inda? Yego, umugore ashobora gutwara inda, ntabwo mujye mumenya yuko se ko hariho abantu batwara inda mu gihe bari no kukiriri. So rero umugore ashobora gutwara inda, kubera ko impamvu ashobora gutwara inda, hariho abantu batwara inda mbere yuko bajya mu maregre, hari abantu batwara inda nyuma yuko bavuye mu maregre. So rero ni byiza yuko ugomba kugira gute kujya kwa muganga agahofuma ko umudamu wameze neza, yarangiza uwo munsi ukava kwa muganga watangiye kujya kuri onapo, watangiye kujya kuri birth control,
watangiye kugenda kuri biriya byo kuboneza urubyaro kugira ngo utaza gutwara iyindi nda ukabyara indahekana ya so kuri babandi bigize simbiza rono nge numva ari gufunga mu mutwe bavuga ngo nabarokore ngo ntago agomba gukoresha birth control n'ibiki byose Imana se yabishyizeho kugira ngo bigende gute so tugomba kubyara ku rugero byanze bikunze kuko nitubyara abana benshi dushoboye kurera nabwo Imana izabiduhanira so ntago nzi icyo nababwira kindi ntacyo ntago nzi icyo nababwira kindi so ubwo nyine n'ukwemera nyine ukababyara kuzageza igihe bakuvuyemo bose bakarangira what I have to say it so ubwo rero mukomeze mugire ibihe byiza ndizera yuko tuganira ibintu by'umumaro kandi ndizera yuko iyi video uri buze gufasha benshi cyane hanyuma rero umaze kwirira muri uyu mwanya ni utarakora subscribe kora subscribe kora like commentary sharinga n'abandi aho hasi hari ahantu batanga gift utange hari ahanditse thanks utange gift ntacyo bitwaye kuri social media zanjye byose batanga izo option so ubwo rero ndizera yuko mbahaye ibintu kandi bishobora kuzabagirira akamaro niba ufite ikibazo andika muri commentary niba ufite ubwoba bwo kwandika muri commentary nyura ine box yanjye unyandikire kuri email email niyo nihutira gusubiza cyane kurusha social media zanjye kuko social media afite message nyinshi cyane zenze ukwemera hanyuma email unyandikiye email bya byiza cyane kurushaho ariko ubwo nyine utashobora kuba wagira access kuri email nyandikira kuri Facebook kuri Instagram TikTok hose ndazifite kuri Twitter hose mfite ntuzenye ugende ushake we Chantal Hakiza urahita umubona ubwo rero mukomeze mugire ibihe byiza andabakunda cyane yari Chantal Hakiza nkuko bisanzwe bye bye.